Hello guys, this is The Desires Farm. Welcome to our YouTube channel. Make sure you subscribe, like and share. Huko muwizi umunsi nabazaniye none hindi itwika kurusha izo dutura tubahereza. Guys, huko muwizi ejo wundi umugore wanje yirutse kunkora prank akoresheje Abdara. Ariko none nanje ubunyine ibintu ngiye kumukorera ntibibaho. Mwenye na muzambwira. Rero guys, team Desire mwigire hino mbabwire. Rero guys, ngiye guhamagara Abdara, ngiye kumuhamagara mubwire akore ikintu kimwe gusa, umusabe ikintu kimwe, ambabarira mpamagarira umugore amubwire akamukeneye, namara njyewe ngende ndamunkurikira umugore inyuma gutyo musanga mwa Abdara noneho mwereke ko ibyo yakoze. Rero guys, make sure mukomeze mukore subscribe, like and share. Zira rero ngiye guhamagara Manzi ariwe bita Abdara, mubwire none ahamagara umugore wanje amusanga iwe, none nanje mukurikire mpaka iwiwe. Dore nguyu guys, ngiyi sinzi nimba murimo murayibona fresh. Nguyu reka nze muhamagare nabashirira loud speaker, ngiyo ndamuhamagaye akumve ukuna. Thank you for calling the Fashion Company. We offer video and photography services. We are situated at 9. Konda muhamagara guys, konda muhamagara. Fashion Company. Desire. Yo yo. Ando vite. Fresh. Meze vite. Fresh ko nyande. Ah, uri mu rugo se? Sha, wone ko ntagera kabisa. Oh, mama nanje nari ndi ku kazi kandi ku kazi ntago bigenda. Abakiriya dufite. Nari naboyetse man. Walai nari naboyetse phone. Wa, nawe se man, ko ari akaboro nari nkeneye ko umfasha mu. Nari nkeneye man, umugore wanje ntuzi ibyo yankomye man. Walai mani, none se ko nkeneye ko tumwishura mani, kandi urabizi nkeneye none nkeneye kumwishura nawe. Nange nawe na si wowe mwabinkoze mani? Wapi, ntago abimenya mani. Umenye ko nje gusa urabona ikintu ukora, wewe gusa uramuhamagara umubwira ko umukeneye mu rugo. Nurangiza ubwo urumva nyine iwe arayitaza nta birenze, ntago ndabizi ntago yakwanga. Noneho wewe ndakohereza amafaranga 1000, wo gusa uramubwira uramutegera Bolt aze. Nako ndabizi kubera afite umwana, kandi ndabizi ubu nyine umukozi nawe uri mu rugo arakubwira ko afite umwana, wo uramubwira azane n'umwana, urabategera uba kuza kuza no gusubirayo. None se mane, uri shoko atari bo bikeke. Aya masaha niyo mva ndamuhamagara, ntabwo uri wasaba impamvu. Mane ntabwo yabikeka, urabona impamvu atabikeka? Ni ukubera ko azi ko ndashobora kumukorera prank nyine kuri wewe, kandi wenda undi muntu niwe yabikeka, nawe wewe ntabwo yabikeka. Kandi none azi ko uri ku kazi. Kandi azi ko ndi ku kazi, ntabwo mbese ko urumva ntabwo yabikeka tu. None se mani, ko nari nshaka ko mwajya mu kabari wenda ahantu none nkaza ariho ntereza akavuyo kose mani. Ntago byemewe. Oh, ntari bimani, wewe na minute yaranshiranye yo yita umuhamagara. Uhita umubwira nyine nanjye ndahita mukurikira inyuma gutya. Ntabirenze mani, wewe nyine bikore gutyo nanjye mu mwanya ndahita nza. Wakubwira namara kuza
Wapi man, ni credo yari nshiranye. Ah, naisha kukubwira wewe urabona nakubwira ko aje. Man, mbabari ushake ahaboro heza heza uhisha kamera man. Kuburyo atabona nubwo nimba ari phone kuburyo atayibona nahiri. Abona wewe ushaka ahaboro nyine uhishe fresh. Reka nanjye ndabanza mwishure natarira mani nge ntago mbyemera sawa mani wewe muhamagare nyine muhita mubisoza wamuhamagara kuri WhatsApp bari kuri Wi-Fi sawa ntaribe nanjye reka ndimo ndafunga akazi tu Nogira ikibazo mani ntubizi se Sawa Aha guys dorenge sano kana ni kwa Abdara ngeze dore kwata haze Kani ndi ndani ndaje mani ndaje Ndaha guys hana ndi kuri stage Sinavuka yuko nazisa ubusa Sinavuka yuko amemukiye Nananiwe kwiyangana Ndi kubabara Hello? Okay. Oh, young woman. Bansubiritse wagiye hari hano hasi. Uyu mpamagaye nari ngiye kumwishurira. Reka mwishure ndakubwira. Ndakubipa ariko ntituri buvugane. Sawa. Araje reka maze mwishure. Fakuan habirimu.
Mambo, karibu sana. Shumbezea, uzimbeiro naanze. Munga na msuzezi? Na munga mfuga wanyo mkuzi. Shakariu kabisa. Kanti. Yambe, vipi. Kwa sana. Inani, esa yuzo uje, mwajaga wote. Ngo? Ukuna mamaga, inani, nipu kajishi, vipi zao. Ujizete. I'm going to go to the comment. Best prank ever. What is it? I'm going to go to the house. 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 Come on, imagine. Come on, imagine. Come on, imagine.
arahari ari mu ndana ariko najya ashika muri salo namuhamagaye kubera iki se kuratoroshe uwamye ajya aza mutamuhamagaye umukozi wanjye hako ntabwo ariko amutoroshe vuga ngo ahubwo ni wowe wenyine ujya ugira tu ni wowe wenyine kinyabupfura nyine ariko nyine sometimes ugomba kutwereka umuntu nyine yakwisanzura oya Oh, you're fine now. I've got to read it. But you know me smart. Where? Where? Thank you. I'm going to go to the film. Kandi twaravuze na madamu wanjye ko iyo rola yo uzayishona ntibasha gukina n'umukobwa wa perezida basi sino iyo basi ugapfa kumushakira bodyguard bodyguard tuzagushakira bodyguard nyine n'ahantu heza byahatari lakini swali ni moja utakuwa unapenda kijana wa kijiji niwe uzaba umukunda niwe uzamutereta mbega wowe uzaba Sisi tunakupa script. Okay. Nitwe tuzaguha script. None wowe uzaba uri umukobwa wa perezida. Noneho ukunda umutipe wo mu cyaro. Ariko nanone uwo mutipe uzamwiteretera icyo nicyo cya mbere. Icya kabiri, umukobwa wese uzajya ubona ko amukunda cyangwa se umuhungu akunze, uzajya uyakisha kumwicishije. Utabezana? Kabisa. Harimo amafaranga, harimo kashi. Ntabwo ari menshi ariko nyine urabona mani zino filime ntabwo zitwishyura hano ariko nyine yangahe itike y'igihumbi ya twanariye saa sita ntabwo yari birenze mani muri kimwe mu bintu bice z'igihumbi n'indi ku munsi none se akiba ni mimi mutapendana kwa hiyo umuntu bitazana njyaga mu isanzwe wa auto niyo mwamezi umugabo wanjye akaba ari we ntarengwa umugabo ahubwo nta nubwo azamuriyo sitori imaze icya mbere wenda we ku kazi aba ari bizi byahatari kandi ikindi wenda azaba nka bodyguard wawe kubera ko urabona umugabo we n'umuntu ucecetse ntabwo wenda agira sitori nyinshi ahubwo si ikibazo atakubali uzakina njye dukundana kandi nyine ni ugukina bya bintu by'ubwami kandi tugomba gushyiramo ibintu urabona abanyamurenge wenda batamenyereye tuvuge sometimes iwe nk'umwami nk'umukobwa w'ibwami urampamagara mu cyumba cyawe jasi unajaribu vitu zilezenye kuko waza barimo n'igikristo njye nzaba nkishijwe noneho urampamagara mu cyumba nyine nawe urabyumva kwa kundi nk'umukobwa w'ibwami yaba agushaka ntabwo ari kera tu famiye yawe ntaribe usibye umugabo sitori y'amapenzi nakubana urabizi abanyamurenge hano filime ni filime ntabwo ari ubuzima busanzwe uburyo iyo uhakurikira ubuzima busanzwe niko wabona ko ari bwiza ariko nyine urumva filime twararebye duhita tuvuga ati umukobwa ari shapu sibyo kandi nyine hari ukuntu umukobwa w'inzobe yakoreye mekapu ku matara meza ushobora kugaragara nk'umukobwa wa perezida ariko si ikibazo ni kimwe utawezana iyo akitimu uzayishobora kuko nana mekapu ntagerageza tumuhagiwe ariko mekapu niyo batayigushyiraho amatara meza nzi ko yakubona fureshi wambaye nk'umukobwa nyine wo kwa perezida imyenda n'amamodoka n'amabodyguard nicyo kirahari ariko imyenda nzahita ahantu iki oya twari kodisha maze ba nyira bazaba bari aho ahubwo ikibazo wapiyo myenda ntabwo yamamaza ni umuntu nyine uzaza akayikodesha sayizi yawe akongera akayisubiza ahubwo ikibazo iyo rolo uzayishobora gutereta umutipe w'umurokore nyine wa mujabirizi nzakutinga nkaho njabiriye byatari wowe uzaba uri kunereka wayishobora ariko only if ngo wanyere yemera ndabizi ntiyabyanga ariko ni lazima mvugane nawe kwa ntarebe nawe twamushyiramo muri abo bodyguard cyangwa kwa actinga muri kumwe nicyo utakunda turi kumwe abona
Okay, turi kumwe ntari byose ni kimwe byose nabikora. Agapfa kuba mwizi kumwe nta kibazo. Ngaho gerageza wenda nyere ku buryo ushobora kwactinga tuvuge ngewe ndi umusore. Urabona nka story ya Joseph nao na muka Potiphar. So una ugerageza nyine kunyinginga ko dukunda nyine tukundane umpamagara mu cyumba kandi ngewe ndi Joseph ngitonda sibyo none se ni lazima bikwenda nga just so that for our treatment tuzabikora nta kabuza n'ubundi ariko nge ndashaka urabona niwe twahisemo kandi wenda kubera ko ntagiye dufite dushobora nyine wenda tuvuga urugero nka guhamagara kandi rore se ni wenda utayishoboye kuko bwanya murenge mu bintu byo nibyo nibintu byose yeah I know gusa nyine nge mpamukubwiye gutyo oh no uwe nyereka akantu gato just ako ka acting kuko ntekereza yuko iyi sene nkubwiye nta yindi izazi iyirenze wenda ingiye uri guhamagara oke tuvuge nge nakwereka nkatambwira tuvuge nda nimba ari ndi mu ka Potiphar cyangwa umukobwa wa perezida sheri please ngwino injira mu nzu ntaribi kandi uri umugore w'umuperezida uratereta ariko haba harimo n'itegeko so nuko ngo kujya kubigenza so tugiye tugore oke mwigishe ese ngo kera wagize ubwoba No, feel free. Kwanza mimi mumenizoea, si ndio? I know. Ndio ura mimi. Mimi ndio nataka comfortable. Ngo ya dahari, ngo ra dahari, azi tutwe mbusa. Ah, sikiwe. Kwa sumu ngawa hari kibazo cyangwa umugore wa. Okay. Okay. Acting. No. Okay. Tuvuge nje ndice hano hafi. Wodi ukora ushoboka byose nkurure mwege. Sibyo? Yego. Ako konyine tu just kugira ngo kandi nje nize ko wabikora nje ndabyizeye ko wabikora dorugo bw'abakongo wa nyamurenge silence camera record action nje ndo muyumbe sinakwitaye ariko manza wasaza uko okay nese udishuro kabisa kabisa twarinde ijya abandi bahari Like to get shooting up, I'm going to go to the house. Nyiti ryo ushaka. Nyiti ryo ushaka we nshakira akazina wifuza. No. Yego kandi nyine ubikore neza pe. Ninjye uzatora. Manzi. Ibyo ushaka manzi. Okay, amagara manzi basi. Already turi mu cyumba wowe wicaye ku buriri bwawe nyine actinga ubu buriri bwawe uri umukobwa wa perezida wifuje umuhungu muri karitsiye w'umukene sibyo ari we ngewe noneho wampamagaye naje nica turi mu cyumba wegerageza umwingereza kandi mwe mfite ubugoryi bwinshi ntabwo menyere na nagonze ndeje unyegereza action urabizi uri umukobwa oya ntabwo ari umukobwa cyane wambabariye ko njye nsenga koko nsenga tubivuze icyo ya ubuse karibu bro karibu uri hano Não sei se você está aqui. Não sei se você está aqui.
Nari nzi ngo arahari ngira umukozi n'ose gutamubaza nigize ngo ni abuchef dot kwashize last
Wanganya wasa na kwimye. Undi tusa.